Amavuta y'intuza. Wowe uri kwirira intuza. Ubari. Namwe. Byagenze bite? Harimo amavuta. Ntabwo ariwe ndi kubwira, ndi kubwira uriya. Urabaza bake. Ni muzane. Mu mezi ifoke kwa akira umufuniko. Akira ifoke irimo. Genda uduhereza rero. Genda ugabura. Wakoze izi ntoki zose murabona bitabishira kimwe kimwe mugabana kwanza no birahera. Njya kujya mu kimwe kigabana. Cyane ibirayi biza kuba ari byiza. Kimwe kugira ngo dukwiye. Bo mujyane indobo mujye kugabana. Mujye kugabana, mujye kugabana. Oya we, hari abafata. Hariya ruguru hari umuntu utarabona mushiki wanjye. Sindabona na kimwe. Na Sugi ntabwo yari yakiriye. Uretse ubwo bafite byinshi. Kuramo kimwe nawe. Sha, uzi iyo dutuye hepfo hari ahantu bagiteka neza we. Icyo bitabuze nyiracyo. Ni ijyanjye. Yes, ma'am. Ibyo ni ijyanjye. Nuko bifite amavuta. Shyira mediya ariko. Bafite gahunda mbi ndaba. Tukujugunya. Racyo turakirya. Ngura. Mushyira radiyo. Reka amahane. Icyo cyari ijyanjye. Mbese n'ibitunguru cya biriya. Kurya mushaka kubyarura nabi mushyiramo amavuta. Ntabwo azaba ino. Cyangwa ushaka kwibutsa ya parato waryaga. Yarayatatse isoni. Umva iyi foto. Dore kujya nzimya kugira ngo ntabone ibyo arakora. Mbaho. Ni danje ahantu. Nta muntu ushobora kugutunga. Reba amavuta. Reba aya mavuta. Tumayitere. Ikibazo. Ubuse sha muramushaka kuturaga muteka amavuta ariko ntacyo ndabizi. Uramufuniko wewe. Nanjye munike. Zanjye w'umugabo nyine. Sha murakoze. Akoze uwariye. Ngera hasi. Ibi nayo babitsemo ibirayi. Ni kuri ko Imana. Ibirayi nk'ikiro hari. Oya. Sha aya mavuta muba muri kwangiza wawe. Twumvikane. Twumvikane. Nzongera guhura namwe mufite ibirayi birimo amavuta angana gutya. Murabona ko nahaze. Ntabwo bazagaruka hamwe. Bajya biteka neza babizane bitetse neza. Aya muri Mwamwagabije. aha ni isoni. Uzi ko mubyima ibirayi mukarundamo amavuta. Yewe hari icyo ndiye kitagira akarayi na kamwe. Byaragenda birakobagana. Kariya. Biragenda birakobagana. Akira isige kuri aya mfite. Urabona? Baratura bagashyiramo amantuza. Yesu we. Niwe Yesu we. nizi icyo gikombe. Urabona ariko Ariko se reba byo byonyine wagira ngo ni amazi umuntu yakarabye. Kwanza birahindutse. Noneho birahindutse. Bihindutse Ibi gutya. biraha ntabwo tubyishyura tubiye. Umva mwe mwigendera mwakira indobo zanyu. Akira. Buri wese afata. Hari umuntu wabona twazabivamo. Ko mwifashe.